Ndekeye John niyo mazina yanjye. Uyu yitwa Alice, ni umugore wanjye. Ndamukunda, ariko ntabwo ari rwo rukundo rwanjye rwa mbere. Alice ni mukase w'umukobwa wanjye, ariko nkunda ukuntu babanye neza neza, wagira ngo ni umwana na nyina. Jessica rero, umukobwa wanjye, impano Imana yampaye kuruta izindi zose. Ubundi amafaranga n'umuryango mfite byakabaye bihagije ngo nishimire muri ubu buzima, ariko ntihabura ibinzamurira isukari. Dore aka gasaza kitwa Kazuyazi. Nari nibagiwe, uwo ni umuhungu wako, nawe yitwa Kazuyazi muto. Ubwo ni Kazuyazi senior na junior, cyangwa muto n'umukuru. Abaturanyi babi gusa, ni ibirara byanzonze. Iyi ni inkuru ya John cyangwa se Yohana.